Banjya kujya njya gusambana n'abagabo nakijinisha. Umukecuru ufite abana batanu batandatu akambara agatimbago ni isugi. Naho bagusujuriye ntabwo kihibuka warangiza ukambara agatimba. Naho bagusujuriye ntabwo kihibuka. Uwo umuntu warongoye n'abantu 10 20 30 yamenya abo yarongoye. Ibyo bintu mwihaye byo kwica umuco no kubeshya mu rusengero ni gute? Jewe ngiye gukora giriza nzajya mbamanura ku ruhimbi. Hamwe ngo mubanze muce mu cyumba ari ruguru, mubanze mugende mwature kuko Imana inyeretse yuko musambana, mwasambanye. Uwo mupfumu yuzuye imyuka tugiye kumva twumva aravuze ngo koporotika dudu na telegram. Tinze kazaza n'umupuri w'umunyamurenge. Agatinze kazaza n'imipuri y'abagore. Ureba ko ufite ubusa, ukazira ubusa, ugaseka ubusa. Ukanavuga ubusa. Birangira nawe uri ubusa. Nzanambara ubusa. Korera umugabo wanjye yimenyereye twa mitsingi. Ibindi binananira aramfasha. Zunguza. Zunguza. Nashi y'amataye ikintu kiyaza. Gukora akazi n'umuntu wawe mu gitondo saa y'umugoroba kandi pozisiyo y'inyuma. Ndashaka inkunga yo kugira ngo mucakire imodoka ingeze Indera bakancisha mu cyuma mukamenya niba ndi umurwayi wo mu mutwe. Noneho nye naje ku murenge nanga ikibazo inshuro 5. Ndababwira ni ngiye ikibazo mfite, sinshaka amafaranga, sinshaka imyenda yo kwambara, sinshaka ibyo kurya. Ndashaka inkunga yo kugira ngo mucakire imodoka ingeze Indera. Nese ubu nimba umpamagaye nkagusanga muri ghetto nkasanga wateguye akareti. Bazagateguye akareti nkasanga wagize gute umukanya gatoya ngo nsoma. Urumva nyine hazamo ibintu nk'ibyo ntabwo byaburamo. Wageze muri ghetto y'umuhungu ubwo nyine itegure ko 100% uri buhave mu puri bawumenye. Inzara iravuze ubuhuha. Sinubuhuha. Irazingamara y'umugabo. Ariko tunarabo nta gihe kizagera ukiyahura. No kuza muri Kigali nari yahuye. Ibyo mfata nk'umusazi, umwungi nk'umusazi, umenye kubana n'umusazi witwa Yaka, umuyobore nk'umusazi witwa Yakamwa. Ariko hari nashonje. Nari ndi kuva Kimironko ndikujya Kacyiru, nkora n'umugabo ashyukirwa muri KBS. Gukira. Kuranye n'ubufashe gutya nawe kuri inyuma izi imbere agira atya subira inyuma mutipe ati ndapfuye tujye ku Kinamba Habarode. Hey! Yabikongorera se. None se uretse gato none se yabwiwe n'iki kuri indangamirwa? Ntabyazi nyine. Oh my god. Yabinganijeho nanjye mwigiraho nyine nzanamo izindi renge ndamupowa ndituriza ndamwihorera namwatizana nimero zawe ntari bituzavugana undi munsi ngo nakerewe mu kiganiro. Ariko nyine urumva nahise mvuga ati mwihangane rwose abantu mukora KBS musige mu mwanya ati mishukwe muri zira modoka itenguba pe. Nuko ujya ureba kuri mimenya we cyo kintu narakivuze. Mara umutipa arayigushinga noneho nkanjye utajya nambara ikarisa bari hafi kuyishyira mu kibuno pe.
umuntu asigaye ngo gusura ngo adasonza gusura ngo adasonza God have mercy upon us ubwo se umusuzi uraza ukawufunga ngo udasonza narabiyo nagukunze nkagukunda n'umutima wanjye kuvuga ngo ndarabiye igihe kuvuga ngo ndarabiye igihe ari bijya wama ngese kugitaya ngiye kwa amafaranga cyangwa wowe amafaranga ngo ninjye waya nubwo nge byananiye umuntu kabisa wibuka kwambara prudence ndagushimira ariko byarukure nkayo wamba ariko nge byarananiye ngewe nubwo waba uri kunywa imiti ndi kukureba hano manukiraho rwose amabona y'abarenga ukajya wazara ku bantu byo kumara amarira yawe uri gukungura uri gukungura ufite defo yo gutunga umugabo uri gukungura agenza ni kwa kundi kundana n'umukobwa reba reba ukuntu amanya arimo kwigira Yesu we Yesu we cyokora arega mwana ibintu turi kureba hano barimo kuduha pose tuba dukoresha natwe reba sha wajyanye mu masogonda bari guha pose reba sha ataka umukobwa nukanywe reba atache bayizi akazi kayizi ntabwo ari bahizi n'umuhanzi w'indirimbo yanyina amakomedi mbega manyo ndabona nk'amanyo hejuru cyangwa kiriya kintu kabisa ubundi imana yagiye kurema iritegereza kabisa ikintu umuhungu yemera akagura imodoka akaguhereza inzu kubera icyo kintu yengeye kuzanagikomeraho kirimo ibora kabisa kizanunga nubundi byari yo kuvuga ngo nugushanga ngo murashatse mwakobwa mwe ngo beza ngo baba bitonze mamwigiza abarokore mushaka abagabo ariko nundi bazabazi wanjye babaca inyuma ngiye niririye nkoko mwari imvange ninzajya gushaka umugabo nzabanza nka tukaryamana nka inshuro zirenze n'icumi nkabona yuko ibyo bintu nitujye kubikora afite kuraje mbonye nakigenda batubape ntituzubakana agundi ngumugore wanjye gumugabo nituma gushaka ntutaryamanye ngo atazambona muzaryamana inshuro zingahe ahite kwanga iyo abishaka nawe bimurimo arabikora cyangwa akamu rukundo bitewe n'uburyo nawe ariyo feeling yiwe tabaye no feeling yiwe ntabwo azambwira nago njya nkundana n'ababive nkundana nabo wabikora ubu ngubu wowe yarumva ko nshaka kuzaha yaransabye nambye ngo niki ngo nshaka kuzagusoma nzamuha numve okay nshobora kuba mukaryamana nyine tuzaryamana numve nshaka kumva ukuntu bimeze ambye ati nzagusoma iyo minwa nyikurura abaye nge nzamuha numve target ufite ni wowe target ufite ni dushokore niki kintu wakora se usambanya n'umubebe usambana se abakobwa afite nyashi batuye mu mazu yacu batuye bagenda mu modoka zacu iki sani mwaguze none siyo batagenda baraye buno byabo ntabwo byo kuba ari ibyacu nitwe bari gukunda kugahindura gafite imyabyanyabyo zarambabaje kuva namenya akamaro k'ikibuno narakamenye hanyuma ikibuno ni buri kimwe iyo bigeze ku kibuno ndacanganyikirwa paka nabinzira se paka ni buri kimwe ikibuno ni amafaranga ikibuno ni inzu ikibuno ni imodoka ikibuno ni umusore mwiza yeba wowe ikibuno ni indege tubaje nimba dufite abashe wamukura wese ufite nabonaga mufite n'abagabo nabatinya mvuga ni utumama wenda tutariye
Abaye bagabo na yashi ziri muri uyu mujyi ziri hano hanze. Nta muntu wakwemera. Niyo kwemeye umunsi mwitondo bona umwana ufite nya. Oh my god. Kubaka urugo ni ukugira ikibuno Cyane. Jana si imifupa yawe baguca inyuma kikurenge. Kanyange se umukundira iki? Kanyange. Reka twibye agiye kuvuga ni ariko bire nakora ibintu nkunda ntabwo byaba birano hafi. Bikuru ubona ukuntu ari kubishakisha. Habihari. Reka nkwereke yo Kanyange rero. Yecyo mukundira nuko Imana yaturemye twese tukareshya twabagufisha. Baturusha abari baturusha amabuno ingutse Kanyange ubunyamabuno afite nyabi. Nkahita nyimwiba nkayonka n'amabya hose nkamanura hose nkamuzamuka n'ururimi umva uburyo nawe ashyukwa agasara kambyote basi mbabarira ajya kuyishyiramo nacyo cyatose umva kijenga amazi. Rero tugaruke gusambana si icyaha ni isambanire musambane munezeze imibiri yanyu. Uzuye mgiye maze iminsi nk'ibiri nadasambana mba numva umubiri uri kundya mba numva mfite ikibazo niyo mpamvu gusambana musambane aho aka kazi kanyu rero ugasaba kuvuga nabi gusa Oya kiriya ngiye mvuga neza. Nangahe se wo Note ya senkani. Ngo ngahe 50. Ni inzu ndabandi kwishura se Ugenda ushake level zawe n'ubundi ntago ndi level zawe. Ose bumbwira ngo genda nimba nagushimye nkagucagura mu bandi taracyafite n'utunyoni tugishinze nk'imyambi musinga yarashishaga. Hari umukozi winjira mu gipanga agahita areba inzu akagira gutya agashinga ijosi tizahinduka iyandi. Sinye akabisinyira akinjira mu rugendo rwo gushaka inzu kandi aje gukora 20,000. Oh my Uwo mukozi winjiye gutyo maze nyirabuja n'abadahari yambara agashwari akoropa hene. Akorope hene ajya gutinyuka guhena yamaze kubona ko databuja yoroshe. Ngukira. Henera nde? Ahenera databuja. Rero kumva yamaze kubona ko yoroshe kumuhenera ashobora kuvuga ati wagiye wambara gusa. Ariko hari databuja ubikorera akanagukubita akaguhamagariza inama y'umuryango agahamagara umugore agahamagara famiye yose agahita naguca ku bakozi. Oh my ko akaba nundi databuja uhenera akaza agakora ngo wamanuye yakozeho sakozeho ngo wamanuye ukamanura kongera ugahena kongera tese wamanuye ati boss iri kwizamura. Umuntu wazanye iki kivu ngo bamwita Nyiratsibura reka ngo yaranyaye tanyara iki kivu bamwita Nyiratsibura. Uzi uteretse umukobwa wanga utana afi ikivu ahita avuga ngo nge ngo nyara nk'ikivu. kera banafanaga reyo ariko kubera ko akunda bakubwo dukunda amafaranga usigaye fana gasoya. Mirakoze Mereza ibitano hano waji urakoze ku matibu. Abana beza barari byihoreye beza hano bafite n'ibintu ubona amafaranga reke caka byihoreye Amafaranga umuntu w'umugabo nkawe ushaka abagore bafite amafaranga nta kintu kikurimo. Umukunda akabari karimo abagore n'abakobwa. Oye uretse n'abakobwa akabari karimo umukobwa mwiza ufite ibuno rikurura abakiriya.
ko ngewe akabari gakoramo urugabo rufite ibyanwe n'ibisatsi ukuntu ntabwo najya kukanyweramo nta mugore nararongora narongoye umubikira ndongora umutwakazi ndongora abaki bose urumva ndongora n'umusazi Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Aleluia, glória a Deus. Ngumugisha ni ugutera inda utabishaka kubw'amahirwe umwana akaza asa na nyina. Umva rero ibyago ni iki? Ibyago ni ugucyura indaya muri geto ugatanga abo muturanye bari gukinira amakarita ku rugi rwawe.